akenshi uzasanga umugabo afite ibyo ashinja umugore n'umugore afite ibyo ashinja umugabo. Rimwe na rimwe ugasanga urubanza rubuze gica, niko bavuga mu Kinyarwanda. Iyo abantu babura ntakabura utsinda cyangwa hakabura utsindwa, baravuga ngo urubanza rwabuze gica. Hari igihe usanga bitewe n'imico cyangwa se imyitwarire ku kintu runaka hagati y'umugabo n'umugore rubuze gica. Ni byiza ko dusobanukirwa ko umugabo n'umugore baremye mu buryo butandukanye cyangwa se bateye mu buryo butandukanye. Hari ibintu byinshi uzasanga umugore atandukaniyeho n'umugabo. Rimwe na rimwe uzasanga umugore nava mu bukwe aza akaguha details z'uko bwagenze. Rimwe na rimwe uzasanga umugabo niba afite ibintu ari kugana byo mu kazi, ageze mu rugo ugasanga aricaye wenyine afashe umwanya wo gutekereza, cyangwa havutse ikibazo runaka ugasanga nta kubwiye ikibazo afite nk'umugore we, ugasanga aricaye aratekereje, ukabona arimo aratekereza cyane, ukabona asa nk'udahari nyamara muri kumwe. Wowe mugore ukavuga ati se uyu mugabo ko ncecekana kandi ngewe ufite ikibazo ko mubwira. Iyo nta kintu nagize ikibazo mu kazi mubwira uko byagendekeye, nkamubwira icyambabaje, nkamubwira icyo nifuza cyangwa se nkamubwira icyo nshaka. Ese uyu mugabo we afite ikibazo ko atambwira, ese ntabwo anyizera? Oya, ntabwo ari ko umugabo atakwizera, si uko umugabo atagufitiye icyizere, ahubwo nuko uburyo mwitwara mu mbere y'ikibazo, uburyo mwitwara mu gushaka igisubizo cy'ikibazo buratandukanye. Iyo ushaka igisubizo cy'ikibazo runaka ufite uko witwara nk'umugore, n'umugabo iyo ashaka igisubizo ku kibazo runaka afite uko yitwara. Ntabwo ari ko umugabo atagufitiye icyizere, si uko atakwizera, ahubwo ni imiterere yanyu itandukanye. Ni byiza gusobanukirwa imiterere y'umugabo n'umugore kutandukanye kugira ngo bikorohereze cyangwa se bigufashe mu kubana n'uwo muntu mudateye kimwe, n'uwo muntu mudatekereza kimwe, n'uwo muntu mwitwara mu buryo butandukanye nyamara imbere y'ikibazo runaka. Rero ndabashimye ibiganiro birambuye ku mutandukanye w'umugabo n'umugore. Turi kumwe kuri Frabani Official TV. Ibiganiro birambuye ku mutandukaniro y'umugabo n'umugore turabibona kuri Frabani Official TV. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane.